Patiri, wambabariye ukambera icyambu, ndi kubivuga ndira, agahinda karanyishe, najyaga myumva ariko nkagira ngo ni ibintu byoroshye, kumbi na Frank yari agiye kwiyahura. Uwo mwana nari namukunze, yaravugishije numva ndamukunze, numva nanjye nakuze ngiye kubona umukwe, numva ndishimye, none umva ibintu bagiye gukora kugeza igihe umwana ashaka kujya kwiyahura. Ariko ndamifura na nyina, sinzi ikintu nabakorera. Imana yo mu ijuru yonyine ari yo izabareba, izabampera igihano kibakwiriye. Padiri, agahinda karanyishe, umbabarire umuze nabo, barambabaje cyane no kujya kumbekera ko banyubakiye icyo kintu kirambabaje. Ibyaha ni ibyabo, nta cyaha njyewe nabakoreye na kimwe. Ndababaye cyane Padiri, ndababaye cyane no kutari kumbona. Ndababaye kandi urakoze kunyoherereje aka kavidiyo nkaba nkabonye, kumbe byagezeho no mu itangazamakuru. Bariya bantu barambabarije, sinabona abantu bameze nkabo. N'interahamwe gusa, naho bataniye n'interahamwe zamariye umuryango, ngasigara njyenyine n'umwana mbyaye, bakaba bamukuyeho. Agahinda karanyishe, gusa nta kindi. Padiri, umbabarire, uzampunze nawe. Igitondo cyiza nshuti bavandimwe, reka twongere tubasuhuze, ari nako tuba ikaze ku isoko y'ibyiza Lucky TV One nk'uko bisanzwe. Mu makuru ariho muri iki gitondo cyangwa se amakuru tugiye kubagezaho, n'amakuru adasanzwe n'ubundi akomeje kuvugwa cyangwa se amakuru ajyanye na saga irimo iravugwa hirya no hino mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Iyi ngiyi akaba ari inkuru ya Frank ndetse na Estella. Kugeza aka kanya rero, inkuru yayobeye abantu. Nagira ngo mbumvishe ikintu kimwe abantu bataramenya, cyangwa se ikintu kimwe abantu batarumva. Harimo aracicikana ama audio, ama video agiye atandukanye, arimo aravuga ibintu bigiye bitandukanye, bimwe bikaza bivuguruzanya, ibindi bikaza bivuga ibi, ibindi bikaza bivuga ibingibi. Amakuru twabashije kumenya isoko y'ibyiza Lucky TV One nk'uko rero twabibemereye ko tuzajya tubagira hirya no hino, tugakora ubusesenguzi ndetse tugashaka n'ubushakashatsi bwimbitse bw'amakuru arimo aravugwa hirya no hino. Amakuru twabashije kumenya ni uko harimo harakoreshwa abandi bantu, cyangwa se harimo harakoreshwa andi majwi, cyangwa se abandi bagore bakavuga mu izina ry'abandi bantu. Hari video rero cyangwa se hari audio zirimo ziracicikana zivuga ko Mama Stella utuye mu Rwanda arimo aravuga amakuru agiye atandukanye. Akaza audio irimo iravuga ibingibi, nyuma akaza indi video audio irimo iravuga ibingibi. Amakuru twamaze kumenya cyangwa se amakuru twamaze gutohohoza ni uko hari abantu barimo barakoreshwa, bakishyurwa amafaranga, bakavuga audio cyangwa se bagakoresha ijwi bohereza ku ma WhatsApp ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, biyitirira uyu mumama cyangwa se biyitirira uyu mubyeyi. Ku nshuro ya mbere akaza arimo aravuga ngo Frank yari umukwe wanjye, yari umwana wanjye. Ku yindi nshuro akaza avuga ngo Frank, akamutuka, agakora ibintu n'ibi. Twamaze kumenya rero ko hari abantu barimo barishyurwa cyangwa se barimo barahabwa amafaranga kugira ngo babashe gukomeza gusebya abantu, cyangwa se bakomeza basebye ku ruhande rw'umuhungu, ndetse n'abandi bakomeza basebye ku ruhande rw'umukobwa. Gusa twagaragaza gushaka nimero z'uyu mumama kugira ngo abashe kuduha ukuri, cyangwa se abashe kutubwira kuri ko ibirimo biraba. Dore amakuru twabashe kubona, cyangwa se dore ibyo twabanye n'ibyo tugira ngo tubumvishe kugeza aka kanya. Ndagira ngo rero mukurikirane aya ma audio uko yakabaye yose, mwiyumvire kandi namwe mubashe kumenya ukuri kwa nyako. Iyi ni soko y'ibyiza Lucky TV One nk'uko bisanzwe. Iyi ngiyi rero akaba ari intambara irimo irarwanwa, ni intambara y'amagambo irimo irarwanwa hagati ya famiye y'Abasinga ndetse na famiye y'Abanyabyinshi. Abanyabyinshi barimo baragira batya, bagakoresha umuntu akaza avuganira umuhungu wabo, ndetse akavugana ibintu byinshi bigiye bitandukanye, akohereza ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu bagasharinga. Hanyuma hakaza n'abandi bantu rero bo ku ruhande rw'umukobwa, nabo bakaza bavuga ibindi, bavuguruzanya, bakora ibingibi n'ibi. Kugeza aka kanya rero abantu benshi bacanganyikiwe, ntabwo baze ngo bafate ayahe makuru yanyayo, cyangwa se ntabwo baze ngo bafate iki, cyangwa se bareke iki ngiki. Hari audio kugeza aka kanya ziyitirirwa ko ari za Mama Estella zigera muri audio eshanu. Video ya mbere akaza, cyangwa se audio ya mbere akaza arimo aravuga ngo Frank yari umukwe wanjye, yari umwana wanjye, warebwe ku mwana wanjye wa gatatu, ati ndamimfura na mama we, baransengeye bangire gutya na gutya na gutya, byagenze gutya na gutya na gutya. Hanyuma akaza indi audio nayo ivuga ngo
Frank waretse gukomeza gusebya umukobwa wanje ndamimfura na mama we nabakire ntabwo bananiwe kunyubakira inzu nibo bambesheje no bantunze ese guys turafata ikitrike kugeza akakanya rero ndagira ngo nkumvishe amwe mu ma audio arimo aracicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye yose aya ma audio avugwa ko ari ayuyo mu mama then icyo turimo turakora nk'isoko y'ibyiza Lucky TV 1 turimo turashakira hasi no hejuru turimo turashakira hasi no hejuru amakuru yimbitse y'uyu mubyeyi cyangwa se nimero z'uyu mubyeyi kugira ngo tuze kuvugana nawe cyangwa se kugira ngo tuze gukorana ikiganiro nawe atubwire neza twumve ukuri kwiviriye mu kanwa akiwe kuko ibirimo biravurwa hirya no hino na makuru abantu barimo baragenda batoratora badafitiye gihamya kandi amakuru arimo aragenda asa naho ari ihangana ry'amagambo hagati ya famiye y'abanyabizinshi ndetse na famiye y'abasinga reka icyo tubije Jenkisoko ibyiza Lucky TV 1 tugiye kubashakira makuru yimbitse ajyanye n'uyu mubyeyi cyangwa se dushake uyu mubyeyi mama Estella atubwire ukuri kose kwa makuru cyangwa se atubwire uko ibintu bimeze mbere yuko rero tumubona reka tubanze tubumvishe aya ma audio cyangwa se aya majwi arimo arakoreshwa hagati y'abasenga ndetse na hagati y'abanyabyinshi barimo barishyura ku mpande zombi bishyura abantu kugira ngo bakomeze bavuge ibingibi bamwe bavuge ibi abandi bakavuga ibi kandi bakavuga mu izina ry'uyu mubyeyi w'inzira karengane urimo urakoreshwa mu buryo nawe ataza reka manje nkumvishe aya ma audio nawe ubashe kwiyumvira ariko noneho ndumiwe mana yanjye Patri ndumiwe biteye ubwoba bavuze ko banyubakiye inzu inyamata kandi njyewe mba mu nzu yanjye leta yampaye kuko ndi umucikacumu inzu farije yanyubakiye mu karere ka Nyaruguru niho ntuye niba mugira ngo ndababeshya mufate telefone mbatambagize inzu yanjye ahi akuntu meze iyo nyamata sina nayizi ni ibintu by'amahimbo bagiye bahimba ndamifura amafaranga niwe wari yariye na nyina nta kintu bigize bampana gitoya ahubwo abanyamakuru mu banyegereze jyewe mbasomere somere kize mama kizehe n'umuhungu we bivuga isi yose byumva mbashwaze nanjye ibintu bagiye kumbeshyera ngo baranyubakiye nta n'igiceri cya 50 bampaye nubakiwe na perezida wacu Kagame nta muntu nyamurenge wigize nk'ikintu na kimwe ngo n'amafaranga yajyaga Frank yajyaga muhangwa mbi ntayo yampaga yahaga abagore basi nta kintu bigize bamufasha niki none barimo kugenda banyitwaza ngo baranyubakiye kugira ngo njye mwitangazamakuru mumbabarire mumpuze nabo mbanyabyishi njyewe mbabwire bariya abantu mbasebye izuba rivu bajya kuntwarira umwana bakagiye no kumwosha bakajya kumukwa nyina atabizi kandi ntarapfuye ndashaka nanjye mbashyira ahagaragara mu mpuze nabo ibyo mvuga ndamifura na nyina babyumve na Stella byumve naramubyeye n'umwana wanjye sinshaka umuntu mbeshera sinshaka umuntu nsebya kugeza ingenge njya mwitangazamakuru ngo baranyubakiye inzu mbamo ndabisubiramo niyo mwabaza leta y'u Rwanda inzu mbamo ni farije yayinyubakiye kuko ndi umucika cumu wa jenoside nibo bayimpaye nta kintu bigize bama ubwo bwoko n'ubwoko bubi ndabuvumye ahubwo n'ubwoko bubi basebe banzakomeze basebe bajya guka umwana batabyaye gendarume yarapfuye niwe twamubyaranye nigihe nagombaga kumukwa inkwano nkazifata basi nkajya mu itangazamakuru mvuga ngo nariye inkwano z'abandi ariko zitarariwe ndamifura na nyina nibo bamugiriye inama mbi njyewe ndi umwere n'imbere y'Imana ndi umwere mumbabarire jyewe mu mpuze n'ubwo bwoko Stella yahemukiye mu mpuze n'imiryango ya Frank ndabigusabye icyo kintu cy'inkorere nanjye ubu ndarakaye Frank muraho neza umeze ute nagusuhuzaga ndi mama Stella umva Frank wa musazi we wirwa wiyahuza imiti n'inshinge wajyaga kumpamagarira umwana ngo umuzane ahangaho inzira ntibwira umugenzi ntabwo yari azi kuri uwo musazi ntabwo yari azi kuba ku miti wari ugiye kumwica wari kumurya ariko afite imiryango afite ahavuka imba nta mavuriro aba muri Amerika uzabwire abanyabyishi bakujyane muri Karayesi
bakujyane n'indera kuko warasaze ubu bwa mbere n'ubwa nyuma umvire ku mwana ntabwo mungana nawe ibyo wamubeshye warabimubeshye wari kuzamwicira mu nzu twamaze kumenya ko uri umusazi ugenda ubeshya yuko wanyubakinze inyamata n'inyamata ntuhazi turayubakira na nyoko n'imiryango yanyu ntiwayubakiye nawe ntayo wifitiye nzira ku mwana imiryango yabo irifashije inzu yabaga murayizi yabaga mu nzu ya etaje nziza y'igorofa ntabwo ari abakene iwabo iwabo barifashije ntabwo bigize baza kubasaba ujya mu itangazamakuru ujya kunsebereza umwana azashakwa nawe uzashaka uwawe mvira ku mwana ndakwiyamye wowe ubwa mbere n'ubwa nyuma ufunge umunwa wawe twamenye yuko ngo imiti uri umusazi imba nta vuriro riri aha ngaho uzaze tukujyanye indera na karayesi wivuze nukira uzabona undi mugore ugukwiriye ariko umvire ku mwana n'impapuro zo kwa muganga zirahari washaka twazikwereka n'abandi bakazibona yuko uri umusazi impapuro zo kwa muganga Stella arazifite wanyweragaho imiti ikibazo ntabwo wayinywaga rimwe na rimwe ukayinywa ushatse ariko ugiye inywa neza wenda wazakira none uri umusazi twaramenye ko uri umusazi rero icecekere nta kintu wabona wavuga ariko tuzakubara kuko uri umusazi uriya ni umuryango wanjye nawe ushatsemo ntabwo ugomba kuza kuwusebya wowe ntabwo wari wamwengo ndamwifura aranyangana nyina nanjye nkabyemera gutyo uvuga ngo uramutse unzanye muri Canada ngo banyicisha ukuri namaze kukumenya